Oh rukundo we, rukundo mama ni rwiza cyane, iyo abarwarambaga disi ntirushire. Yesu arababwira ngo nimuvaho mu ntara, nimuvaho ngaho mu byakera, nimuvaho ngaho mu byashije, mujye mu murwa kandi mujye kwa Ntuza. Haleluya. Yesu ntiyavuze izina kuko yarabizi neza ko ni wawe byashoboka ko baharira. Ko gaciri duheshe bakagira ngo uratsindwa bagasanga watsinze, bagatekereza ko utazwi bagasanga uri ikirangirire, bagatekereza ko byarangiye bagasanga Imana yabiremye. Haleluya. Barangiza bagakura sariyuti kuko Yesu yabyemeye. Igibasha kukuvana iyo hirya mu rutoki, ikakuvana iyo hirya i Rodobari, ikakuvana iyo hirya kwa Bamakini. Ndashimira Imana cyane kuri uyu mwanya mwiza iduhaye ngo twongere tuganire ku jambo ry'Imana. Haleluya. Ndashimira mwene data mukozi w'Imana Eliya, Imana iguha umugisha uko Imana yagutegetse nuko yagukoresheje n'uburyo wabishobojwe, Imana iguhereza umugisha. Haleluya. Ndashimira korari y'abato, Imana ibahereza umugisha uburyo bayibyiniye, Imana ibahereza umugisha korari nkuru, ndetse namwe mwese mwateranye kuri uyu munsi wa none musuhuzanye mu izina rya Yesu muti shalom shalom. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwa icyubahiro. Vuga ngo amena. Sawa. Iyo ibintu byabaye amena hakongeraho sawa, nuko Yesu aba birimo. Haleluya. Iyo Yesu ari mu bintu biba byiza bigashyiramo n'akarusho ko kuba byiza. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Uvuga bagiriwe icyizere n'Imana. Imana yakugiriye icyizere naho waba uri mu bupangayi, ibukuvanamo ikakugeza mu mugabane wayo. Imana yikugiriye icyizere ikuvana ku ntebe ngufi ikagushyira kwiri hejuru. Iyo Imana yakugiriye icyizere, haleluya, igibasha kukuvana iyo hirya mu rutoki, ikakuvana iyo hirya i Rodobari, ikakuvana iyo hirya kwa Bamakini, ikakugeza mu murwa i Yerusalemu, bikemera mu izina rya Yesu. Haleluya. Birashoboka ko iki gitondo cy'uyu munsi aribwo Yesu agiye kuguhindurira akazi, akira icyizere ugiriwe n'Imana. Ndagutangariza inkuru z'ubwami n'iz'amahoro ko mu ijuru hari Imana yakugiriye icyizere uyu munsi, ko mu ijuru hari Imana yagutekerejeho kuri iyi tariki. Uku kwezi kwa gatatu Imana yavuganye nawe ko izaguha umugisha. Igihe ni iki kandi kirageze, utahane mu izina rya Yesu. Haleluya. Kubaha Imana birayinezeza. Haleluya. Mu munezero tujya tunezeza Imana niho hajya havamo. Haleluya. Ako gaciri duheshe bakagira ngo uratsindwa bagasanga watsinze, ngo ntiwakwibuka bagasanga wabaye intore, bagatekereza ko utazwi bagasanga uri ikirangirire, bagatekereza ko byarangiye bagasanga Imana yabiremye. Haleluya. Barangiza bagakura sariyuti kuko Yesu yabyemeye. Haleluya. Kuko Yesu yagize ute? Yabyemeye. Haleluya. Baza dushaka batubure twibereye mu bisubizo, bure twibereye mu bisubizo. Bazagushaka bakubure, bagushakire mu bugumba buke wabyaye, bagushakire mu bupangayi buke wubatse, bagushakire mu burwayi buke wakize, bagushakire ahashije bagusange wateye intambwe. Haleluya. Iyo Yesu yabyemeye abyemeza n'abantu bakabihamya bagutangaza, bahinduye imvugo bavuga ibyiza Imana yakoze mu ruhande rwabo. Wasenze badahari, abandi wasenze bareba, bahakana ibyiza n'imirimo myiza si uko babyibagiye kuko wabikoze babibona. Haleluya. Ariko igihe kirageze ngo Yesu agutangira ubuhamya, agushyigikire muri ibyo. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ibice
ibice 26 ku murongo waho wa 18. Reka bahageze badufashe dusome mu izina rya Yesu. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo, ibice 26 turasoma umurongo wa 18. Umutwe w'amagambo uri kuvuga ngo Yesu n'abigishwa be basangira ibya Pasika. Yesu n'abigishwa be basangira ibya Pasika. Kandi iki ni icyumweru kibanziriza icya Pasika. Mu yandi magambo iki cyumweru bacyita ngo iki? Muzamurira Imana icyubahiro. Yesu asangira n'abigishwa be ibya Pasika. Haleluya. Yesu asangira n'abigishwa be ibya Pasika. Tubwire, komeza tambuka. Arabasubiza ati nimugende mu murwa kwa mutunzi. Aho ngaho urambeshye. Arabasubiza ati nimuje mu murwa. Arabasubiza ati muve hano mujye mu murwa. Muje kwanduza. Mumubwire muti umwigisha aravuze ngo. Umwami arabivuze. Igihe cye kirenda kugera. Igihe cye cyasohoye ngo iwawe niho ari busangirire ibya Pasika. Iwawe niho hatoranijwe, niho turarira ibya Pasika. Mumfashe hagira undi muntu usomera ijambo kugira ngo dukomeze turyoherwe n'ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Arabasubiza ati, ujye usoma n'umutwe w'amagambo. Yesu asangira n'abigishwa we ibya Pasika. Buhoro buhoro. Yesu asangira n'abigishwa be ibya Pasika. Yesu asangira n'abanyamasengesho ibya Pasika. Nuko Yesu asangira n'abantu bari kugeragezwa ngo banezererwe. Noneho Yesu azahuye imitima yari iri mu rwobo ngo ayishyire hejuru. Haleluya, amena. Ku munsi wari udasanzwe. Imana itugirire neza cyane. Komeza. Arabasubiza ati nimujye mu murwa kwa Ntuza. Nimugende mu murwa kwa Ntuza. Bavuze izina? Ni kwa wowe. Haleluya, amena. Dukomeze. Mumubwire muti umwigisha aravuze ngo. Nyaboneka mumubwire databuja hari icyo adutumye, natega amatwi agire gute acyumve. Igihe cye kirenda kugera ngo iwawe niho ari busangirire. Iwawe niho hatoranijwe, iwawe niho hamaze kwemerwa ibya Pasika n'abigishwa be. Niho turi busangirire n'abanyamasengesho bose, niho turi busangirire n'abantu bamaze iminsi mu butayu, niho turi busangirire n'abantu baheze ku misozi, niho turi busangirire n'abantu baheze mu bushomeri, niho turi busangirire. Imana itegerere neza cyane. Mana turagushimye kubwira ijambo, twemerera umwuka wawe wera adushoboze kuryumva nk'uko ritugomba mu mitima yacu none n'ibihe byose. Amen. Amen. Haleluya. Iri jambo rero dusomye ndagira ngo ni rito urebye, ni verse imwe ariko irakomeye. Haleluya. Igize ute? Irakomeye. Iyi verse maze kuyumva natekereje ku bintu bitatu, ariko mbihereza insanganyamatsiko igira iti tugiye kuganira ku mbaraga zarengera umuntu. Haleluya. Imbaraga zakurengera ziri muri wowe. Haleluya. Imbaraga zizagukiza ziri muri wowe. Imbaraga zizaguha akazi zizaturuka ku byo uzi, wize, wamenye, usobanukiwe, uzi gukora neza. Nyaboneka ijambo nzanye riravuga ngo imbaraga zakurengera ziri muri wowe. Haleluya. Imbaraga zakurengera ziri muri wowe. Munyarwanda yaravuze ngo umugabo arigira yakwibura agapfa.
imbaraga zikurengera ziri muri wowe. Imbaraga zizagukiza uburwayi ziri muri wowe. Tegura mituweli y'ijuru, nurangiza wiyunga ku ya Kagame, ibintu biragenda neza. Uyifite ntarembera mu rugo, niko yanditseho. Kuko yawumvishe umusonga, bitatu byawe bihita bigira agaciro. Ariko mwagiye mumenya ubwenge. Bitatu byawe bihita bigira agaciro. Muganga uramubwira ati narabyishyuye, mpereza umuti nyine mu muti. Bitatu byawe bigahita bigira ute? Bigira agaciro ako kanya. Imbaraga zikurengera ziri muri wowe, nta handi zizaturuka. Wakoze ikizamini cya perime kuko uyifite. Iyo utayigira wari gukora ikiki? Imbaraga zikurengera ziri muri wowe. Ntabwo wajya gusaba akazi k'ikiganga utarize ikiganga. Ugomba kumanza kwiga ikiganga, izo mbaraga ukazizigama kugira ngo zizakurengere ejo. Uri mu kibazo, usaba akazi, baguhembe, wikenure, wikungahaze, ushima Imana. Haleluya. Nimvuga ngo nta juru ry'abakene ririho ntimunseke, kuko abakene benshi bapfana kwifuza kwabo. Urugero rw'umukene mwiza twabonye ni Lazaro. Lazaro mu bukene bwe yashimye ubukene bwe, anezererwa Imana, arayubaha kandi arayubahisha. Yanyurwaga n'ubuvungu yabonaga ku meza y'umugabo bita Nyamutunzi, ndetse no mu gihe cyo gutaha kwe ataha yera nk'umukiranutsi. Ariko muri iyi minsi abantu babura ibyo kurya bakajya kwiba, babura ibyo kurya bagateka imitwe, babura imyambaro bagashoka iy'akabari, babura amavuta bakajya gusambana, babura uko babigenza bakabeshya, babura uko babigenza bakabeshyera na bagenzi babo. Niyo mpamvu mbabwiye ngo nta juru ry'umukene ririho keretse Lazaro waduhereye urugero rwiza ku bakene. Imana iduhane umugisha. Yesu yavuze ngo hahirwa abakene hehe? Mu mitima yabo. Ntago yavuze abakene ku ruhu, ntago yavuze abakene mu mifuka. Haguruka genda ukore. Nigishaka kibikiyede, wacuruza inyanya, wacuruza n'amavoka, wacuruza n'ibisheke. Ntaho Yesu adatangira umugisha. Haguruka gusa utera intambwe imwe, 99 Yesu araziteraje kuguha umugisha. Ubundi iyo umuntu nta kazi afite kamuhemba ku munsi cyangwa ku kwezi, akiriya ke k'amagambo, ako rero ntahahembesha, atahana amagambo nyine. Iyo saa sita zigeze abandi bajya kurya ku mushahara, nabajya kureba aho bihiye kwa Ntuza, akareba ko bamukeburiraho. Imana itugirire neza cyane. Abantu badafite akazi Imana ibaha akazi kandi nabo babigiremo uruhare. Musenyeri uwo dayimoni ahunge. Aleluya. Uwo ni dayimoni w'ubukene, uwo ni dayimoni w'imibereho mibi. Ariko ijambo ryarambwiye ngo nta kure Imana itavana umuntu, nta heza Imana itamwicaza, kuko byose biri hehe? Mu biganza byayo. Ndagira ngo ubwire ijambo rivuga ngo imbaraga zizakurengera. Haleluya. Ziri muri wowe. Haleluya. Imbaraga zizagukiza ku munsi w'ikibi ziri muri wowe. Byemera ugenge, ziri muri wowe. Haleluya. Ziri muri wowe. Uzi kudoda? Imana iguha umugisha w'abashaka kudodesha benshi se. Haleluya. Waba uzi guhinga se? Imana iguhereza ibiraka byinshi uhinga imisozi n'iyindi. Waba uri inyangamugayo se ngo Imana ikuzanire akarere kose kazi kakugirira icyizere, kakubitse ibintu by'agaciro. Haleluya. Imbaraga zizakurengera ziri muri wowe. Ariko ijambo riratubwiye ngo Yesu arababwira ngo nimuvaho mu ntara, nimuvaho ngaho mu bya kera, nimuvaho ngaho mu byashije, mujye mu murwa kandi mujye kwa Ntuza. Haleluya. Yesu ntiyavuze izina kuko yarabizi neza ko ni wawe byashoboka ko baharira. Witeguye gusangira n'abigishwa ndetse na Kristo ibya Pasika? Inzara yarateye. Iyo amasaha yo kurya ageze,
umubyeyi ni ukureba ko yatetse akanusu k'akawunga, iyi mboga ari uguteranya dodo n'ubunyobwa, kababwira ati mwihute ku rugi mube mwegetseho, mube mwegetseho, mwagiye mumenya ubwenge, ariko mujye mu nzu mube mwegetseho, mujye mu nzu mugire vuba. Ati kugira ngo bataza kurira rero agahita bashanyurira buri wese ake karobe, akira itonge ryawe, nawe akira iryawe, nawe akira iryawe. Noneho niba yifitiye nk'abana nk'12 kwa Yosefu, kwa Yakobo ngo bari 12, ubwo urumva akavanaho akavungu, akira iryawe, nawe akira iryawe, nawe akira. Noneho buri wese yamara kumwakira ati imboga rero mugende mugiragira muko zakoze nyine vuba vuba, ariko kugira ngo babana bo kwantuza bataza mutaragira, ariko mugire vuba, mugire vuba rwose, mugire vuba vuba ariko batari baza. Mbese akarakavana kuzigo kadahiye ngo abana bo kwantuza badasanga bakiri kukavuga, hanyuma bakaza kubabwira ati natwe mutugirire muturemere. Haleluya! Imana itugirire neza cyane. Iyi mibereho nayo nta buzima, kuko ijambo ryambwiye ngo igihe cyo gutungwa n'amanu nacyo kirarangiye. Haleluya! Kuko uyu munsi hamaze gutoranywa kwiwawe. Haleluya! Iwawe wowe, iwawe. Haleluya! Kwande iwawe, iwawe. Haleluya! Iwawe niho hagiye kuboneka ifunguro ry'umunsi Yesu agiye gusangira n'abanyamasengesho. Iwawe niho hagiye kuboneka igitaramo gikomeye aho mu murwa i Yerusalemu, kuko hamaze guhindurirwa izina. Haleluya! Niho hagiye kuva ibihembura abashonji, niho hagiye kuboneka ibihembura abanyamasengesho, niho hagiye kuboneka imirimo igiye gukorwa n'abayisezeranijwe n'Imana. Aho kwantuza Imana yamaze kuhafukurira ibari barikiyemwe nimara inyota. Haleluya! Haleluya! Ibyo kwantuza byagize agaciro. Ibyo kwantuza babonaga ko bidashoboka, nta ndengo wari wabirengamo ngo byemere, nta zina wari wabyita ngo bikundi, ariko Yesu ahageze abiha agaciro. Haleluya! Haleluya! Yesu ageze ku mugabo bita Zakayo. Haleluya! Abakire bari bari aho ngaho, n'abandi bari bameze nk'abafarisayo bazirika amakoti, barangije ati ndorere, ndorere, hoya ndorere, none agiye gucumbika no kuri wa munyabyaha. Haleluya! None hagiye gucumbika no kwa Zakayo, ngo kiriya gikuri, umuntu utareshya n'abandi. Ndorere, none se uyu ni Yesu? Uyu ni umwami? Ndebere, rorera. Haleluya! Ariko Yesu yageraga ngo yereke ko ari Imana yabaciye bugufi. Haleluya! iyo aba ari mwayene, iyo aba ari hejuru. Haleluya! Ntabwo areba size yawe kuri mutoya cyane, ntabwo areba ko byanze. Haleluya! Ntabwo areba ko ku ruhande byanze. Haleluya! Abagore bajya bagira yabo ngo wana ngo murebe neza, ngo niba n'inyuma hahagaze neza. Yesu ntabwo ajya areba inyuma, ngo ahubwo se ngo yashobora gusukisha nk'iki gisuko cyanjye. Yesu ajya mu bisuko agiye gusuka y'ibiki? Ngo ariko se ngo buriya ngo yakwigurira igitenge nk'icyanjye? Niko yabivuga, yabishobora nk'icyanjye? Uriya none se ipantaro nk'iyanjye yayigurira? Uriya ntuzi uriya wirirwa mu vumbi. Ariko Mana we waraturengeye. Ngo ariko Mana yacu waraturengeye. Haleluya we! Imana yaraturengeye
twebwe abantu bari batazwi nuko tumenywa nayo. Imana irakwitegereza, ntiyita ku magambo bakuvuga, ntiyareba ibitutsi bagutuka, ntiyareba ibibeshyo bakubeshyera, ntiyareba ibirozi bakuroga, ntiyareba ishyari bakugirira. Irangije aravuga ngo akira umugisha mwana wanjye. Iwawe abariho ubutumwa babuzana, niho dukorera umunsi mukuru, niho turi bunezererwe, niho turi bushimire yera. Imana itugirire neza cyane. Haleluya. Ni igitangaza Yesu. Hereza mugenzi wawe high five umubwire ngo Yesu ni igitangaza. Yimuhereze n'umutima mwiza. Niba hari n'akari mu mutima ukajugunya inyuma, umubwire ngo high five. Yesu ni igitangaza. Hako mwagiye musirimuka. Mwagiye musirimuka. Yesu ko yagiriye neza abantu. Haleluya. Yesu ni igitangaza. Arangije ngo abatume kwa Ntuza babwira ati hariya nyine aho. Haleluya. Birashoboka ko uyu munsi wari wabonaga byanze, humura, Yesu yabidenduruye rwose, yatubuye. Uyu munsi ikirori yawe niho kibera. Imana ishimwe cyane. Reka mvuge gakeya ku bintu bijyanye n'urukundo. Haleluya. Buriya hari urukundo rw'abantu ariko hari n'urukundo rw'Imana. Haleluya. Inkundo ni nyinshi cyane, uwazivuga byarenga. Hari urukundo rwa mama na papa, si byose. Hari urukundo rw'abavandimwe, hari urukundo rw'abantu dukorana, hari n'urukundo rwa society. Haleluya. Izo nkundo zose, haleluya, nagira ngo tuzikombinire mu rukundo rumwe. Yesu yaravuze ngo ukunde mugenzi nk'uko ugira ute wikonda. None koko niko mukunda se? Dore uko gisa. Ubundi se ninde wakibwiye ko nari impari? Ati kandi cyarunaka kingendaho, niho warabaye inzira, niho warahindutse kaburimbo, niho warabaye imodoka, ukagira Imana we. Atariko runaka nzira mubona, sinzongera no kuririmba runaka kiyoboye, sinzaririmbana na runaka ntitwakwicarana, ngewe sinzongera no gusenga, ngewe mbivuyemo. Barasenga basenga iki? Barasenga basenga iki? Ngewe sinzasubirayo, nzisubirira muri ADPR yacu. Ngewe ndigendeye. Iyo urukundo rwakonje hari ibintu birugaragaza. Haleluya. Abantu batangira gucika intege buhoro buhoro, buhoro buhoro, buhoro buhoro, buhoro buhoro, none bakiyicarira burundu. Haleluya. Yewe byagenze ute? Yewe ntago nari impari. None se kutaje kuririmba? Yewe nari nagiye gutashya. None se kutabonetse mu materaniro uyu munsi? Ati rwose, ati nibagiwe amasaha barancitse. None se ko amasengesho utabonetse? Ati nagiye kureba kwa Ntuza hari hepfo, bari bagize iminsi mikuru ya anivi. Wagize ngo impamvu zirabura. Ibinyoma butarika. Intege nke zifa kuba zabonetse, urukundo ruba rwagize ute? Rwakonje. Noneho icyo gihe hari ikibaho rero. Ahita afata agatelefone. Mbende umwe mwateranye byagenze ute? Na Nduza yari yaje. Yewe ngire nawe yari ahari. Yewe none pasiteri naye matangazo yatanze. Yewe ngire. Yewe ngewe ntago naje, runaka ntago akimfasha. Yewe atariko na runaka yarahari.
ntabwo nkimukunda ngewe cyane runaka ukuntu kiba cyifashe. Reka rwose ati nabaye bashyitsi baje n'uburyo njya mukunda rwose atafazaruriye uriya ajya agira ijambo burya rijya rimfasha rero ati uriya ajya hanura rwose pe nkumva biri kujamo yaje rukundo we rukundo mama ni rwiza cyane iyo abarwarambaga disi ntirushire. mumbabarire niba uri umuririmbyi ukaba utagikeneye kuririmba ahubwo ukaba usigaye warabaye umunyamakuru w'abagenzi bawe, Imana izaguhemba ko uzi kuyazominga. Bizagenda uti wari umunyamasengesho uzi gusenga, ntugifashwa n'ijambo ry'Imana ahubwo ngusigaye ngufashwa n'abantu. Imana itugirire neza cyane. ayiwe Yesu naza si wagize ngo uzamubwira ko runaka wangaga yabwiriza, si weho wamuhaye ibyo abwiriza. niba bitanagufasha izera Imana. sinzaririmbana na ba runaka. ayiwe ati nabyo ndabivamo, amakoti ndayikorera. ayo yajyane heze. Yesu ko afite abakozi benshi azahagurutsa n'abandi baririmbi, azazana n'abandi banyamasengesho basenge, azazana n'abandi bavuga butumwa babuvuge. wowe uzahora utangira muri ADPR, mu Bangirikani, mu Babatisita, ndigira mu Badive, ndigira mu Baporoso, mbivuyemo. noneho ahita atangira ati mureke mbabwire Nyamugijya nino yapfuye atihanye. wari uzi ko abantu babunga mu matorero kenshi bikarangira babaye inzererezi? wajya kumva ngo uyu munsi ndasengera mu butayu bwo mu Kanyarira, akaba yigiriye mu Kanyarira. noneho uyu munsi ndajya mu butayu bwo muri Paruwasi, murabuzi? ayiwe uyu munsi noneho ndajya mu Bisate. niba ari bya bindi byo kwa Mose, niba ari ibisate byo kwane, kakaba karabaye rero. iyo urukundo rwakonje, Satani azaje kuguhombya gusa. ibaze nk'umuntu mwaganira isaha yose uri kumubaza amakuru y'amateraniro, wiriwe mu rugo uri kuramya amashuka n'amatera. Aleluya. basi utagiye no guhinga ngo uzapfe kurumbaguza nk'abandi, utagiye no gucuruza basi ngo mangare nk'abandi uburabure. ku munsi w'amasengesho ati nzaba njya gusenga. Satani wahita akubwira ati iryamire uzaba ujya gusenga, dore akazi ni kenshi. iryamire uzaba ujya kuririmba, dore wari unaniwe. iryamire uruhuke, dore ntabwo uriya musozi wawe uzamuka. iryamire bari guca umusanzu mwinshi, uzaba ujya kurepeta. nta kibazo, n'ejo kerari izaba ihari. Yesu yaguhaye umugisha, ariyo mpamvu yatoranije iwawe ngo abe ariho abigishwa na Kristo baza gutunganyiriza ibya Pasika, ubundi ngo bagire gute? baharire. Tegura umutima wawe rero, were kuba nk'abafarisayo. Abafarisayo ngo ku cyumweru cyabanzirizaga icya Pasika bakoze ibintu by'uburyarya, barangije ngo birirwa baririmba ngo hozana hoziyana, ngo hahirwa ngo umwami uje mu izina ry'umwami Yesu. ariko bukeye barahinduka bati nabambwe. mumubambe rwose, mutubambure kiriya gisambo cyacu cyabaraba. turakizese mwene runaka mwa ntimumuzi, mumubambure. yiyise umwana mumubambe. ariko niba yabananiye mutubwire natwe tuze tubafashe mumubambe. Yesu akubitwa inkoni nyinshi z'amaherere, nta kibi yigeze akora,
nta cyaha na kimwe yigeze akora. Imana itugirire neza cyane. Arabambwa ku manywa nyaruhanga, bafata ibiganza bye bateramo imisumari. Nta kibi yakoze, nta cyaha na kimwe yakoze. Barongera bafata akaboko ntibagira ubwoba. Barangije bafata imyambaro ye barayishinyagurira, barayishanyagura, bayifindiraho ubufindo, barayigabana ngo barebe ko agihumeka. Bafata icumu bacumite mu rubavu, amazi n'amaraso arameneka. Umusirikari wari ubikoze ngo ayo mazi n'amaraso agwe ku jisho rye, ahita aribona. Ntiyanavuga ati ko kuyu yari umwana w'Imana, tumubambiye iki? Arangije arahamya ati, arangije aravuga ati, nyamara nubwo ndi mukurisa ariko uyu ntago ari umuntu nk'abandi. None ko rirebye, yari ikimenyetso kigirwaho na benshi impaka. Bamatwi ni mwene Dawidi, abandi ati si uwo kwa Yosefu umwana ntimubizi, none ari kwiyita umwana w'Imana. Birashoboka ko nawe waba wabaye akaterera nzambe muri karitsiye. Abantu bambara ntibaberwe ati ni runaka, barya ntibahage kubera wowe. Amafaranga yabashizeho bari kugura amarozi, amafaranga bashiraho bari kujya mu bapfumu. Aleluya. Ariko muhumure, dufite Imana, dufite Imana yumva gusenga, dufite Imana itagira indimi. Haleluya. Bene data, Imana yacu iratabara. Haleluya. Kandi itabara itabanjije kubaza amazina, kuko yijya kubaza amazina hari n'atari kuzamenya. Nta bwoba tugifite kuko twasenze yera. Nta mpamvu zo guhora mu marira, Yesu yaraduhanaguye. Nta mpamvu zo kurizwa n'amadeni, Yesu yaratwishyuriye. Yishyuye ya myenda yose, ndetse n'igihano cyaduheshaga amahoro cyavuye hehe yemwe? Kuri we. Aleluya. Ufite ubwoba bw'iki? Nuko urukundo rwagabanyutse. Ongeye upfuka musaba Imana imbabazi, Yesu abasha kukubabarira. N'amasengesho yarabaye makeya muri wowe, ibuka ko ugomba gusenga ku giti cyawe. Muri iyi minsi maze iminsi mbwira abantu ngo ngewe ntawe nkiryaho imboga, ndiho ku mbaraga z'Imana n'izanjye bwite. Haleluya. Niba hari izo rero ukiringiye urasigaye. Sinzasenga kubera runaka, ayiwe niwe waguhamagaye se, niwe waguhaye akazi. Musinyura amasezerano, musinya amashya cyangwa urorere gusenga. Abo yahamagaye yarabahamagaye, abo yatoranije yarabatoranije, abo yagiriye neza yabagiriye neza, abo yasiriye inzobo yarazisirye, abo yaciriye akanzu yaragaciye. Ariko byibuze nawe uyu munsi warugize amahirwe yo kubona Yesu avuze ati mugende kwa Ntuza, abariho mutegurira iby'iminsi mikuru. Abariho mutegurira iki? Ibya Pasika, niho turi bubirire. Aya ni amahirwe ya nyuma Yesu yarakuzaniye. Imbaraga zikurengera zari muri wowe, imbaraga zo kugukiza zari wowe. Haleluya. Nta wundi muti w'umuntu uri mu ideni ni ukuryishyura. Nta wundi muti. Nzayaguheje bundi gihe kiragera karambirwa. Ariko iyo umuhaye utw'ubukiranutse. Abantu benshi mufite imyenda yo gukorera Imana, abantu benshi mufite imyenda yo kuririmbira Imana, abantu benshi mufite imyenda yo gusura bagenzi banyu, abantu benshi mufite imihigo mwahigiye Imana yo gusura bene swo. Wa mwanya wakoraga ibyo wawuhariye amagambo, wa mwanya wakoraga ibyo wawuhariye kubeshya, wa mwanya wakoraga ibyo wawuhaye kureba. Ndabona uri kubona iki? Ndagutumye kureba, ninde uzaguhembere kureba? Mwibuke ijambo ryavuzwe n'Umwami Imana. Ijambo ry'Umwami Imana rigomba kubahirizwa. Ukunda mwene so
nk'uko wikunda. Mabarire musenye ibyo bigirwamana mwari mumaze kubaka mu mitima yanyu. Vana ibyo bigirwamana wari umaze guhereza intebe, byagucaga intege nawe, byagusubizaga inyuma nawe, byakuvanaga mu mwuka, byari bimaze kukurimbura burundu, byari byagusohoye muri korari, byari byagusohoye mu badiyakoni, byari byagusohoye mu bacuranzi, byari byagusohoye mu bavugabutumwa, byari byakuvanye mu bahanuzi, byari byakuvanye mu rusengero, byari byamaze kukwereka ahandi ugiye kwerekeza. Senyera Satani, niho uraba umukunzi w'ijuru. Kuko iyo wegera marayika w'Imana, Satani aba ari kuguhunga, aba ari kujya hehe, aba ari kujya kure. Ariko iyo wegera Satani nawe arakwegera nyine. Haleluya. Tube maso, bamaso mu kazi ukora, bamaso mu buririmbyi uririmba, bamaso mu bucuranzi ucuranga, bamaso muri karitsiye aho utuye. Wiryama usinzire ngo uhezeyo, ibuka saa 9 kubyuka, ubwira Imana ati Mana, ndagushimye kunyongereye iminsi yo kubaho, ndagushimye ko wabanye nanjye umpaye umunsi mushya. Fata umwanya wiherere, naho yaba iminota 5, ubwira Imana ati Yesu warakoze. Haleluya. Nta rindi shimwe mfite kugushima, nta yindi ndirimbo mfite kuririmba uretse kuvuga ngo Yesu wagize ute, warakoze. Nubwo umugongo uri kundya, nubwo umutwe uri kundya, nubwo nshonje, nubwo nta gafaranga kari mu mufuka, ariko Yesu wagize ute, warakoze. Warakoze ko ntari no muri gereza, warakoze ko ntari no mu bitaro, warakoze ko nta nuri kunyirukangaho, warakoze ko nabonye n'agasabuni ko gukaraba, warakoze ko nabonye na ryavungo ry'akawunga nkarirya. Warakoze. Wagize ute? Ibuka gushima Imana muri bike wabonye, kuko nutayishima muri bike izaguha byinshi bimaze iki, uyihakane. Haleluya. Hariho umugabo umwe, reka mbaka agatekerezo tugiye kunasorezaho. Hariho umugabo umwe arangije aravuga ati ngewe rwose ndi umukene, mu kagari barabizi, ndetse n'umurenge urabizi, n'akarere kose kagize ute, karabizi. Noneho uwo mugabo rimwe na rimwe hari yagiraga imbaraga mu buryo bw'umwuka akajya gusenga. Imana iza kumuha isezerano amubwira ati nzagutabara, nzaguhereza inzu nziza cyane, nziza cyane rwose, nziza nziza, irimo sima, irimo plafo y'amabati atukura, nzaguha n'inka rwose, nzakugirira neza. Umugabo nta sambu yari afite uretse akantu yabagamo nako yazingagamo agahema yinjiragamo, aribwo buzima bwe. Yabona uwumuha ikiraka, icyo gihe bakoraga ikiraka ku 150, yaba yahuye n'umukiraka amuha nka 200. Magana ngahe? 200. 200 rero bakagenda bakagura nk'imifungo 5 y'ibijumba. Yafite abana benshi, bari abantu badafite amafaranga shaho, nta handi uburyohe buba, ni mu buriri, barabyara nabo. None se nta mwanya afite wo guhugwa n'akazi, nta mwanya afite wo gukora urugendo ruzamara ukwezi. Fite abana bo 12, nta munsi y'urugo, nta hirya nta hino. Akazi ni ukujya kugira ute, gutera ikiraka. Noneho aho barenzaga amabuye ati dore ni cyana cyo kwa runaka bari gucukura ibijumba by'abandi cyangwa imyumbati, yataha ati none sinamutumye, sinari impari rwose, nta ruhare nabigizemo. Agahinda kakagira ute, kakamwica. Buriya abantu bafite amasezerano y'Imana mujye mwihangana muyabagarire mwitonze. Ku cyumweru hagera ntajye mu kiraka cy'umuntu, agakaraba akajya hehe, akajya mu rusengero. Noneho umunsi umwe Imana iramubwira ati noneho dore ndagutabaye, ngiyi inyandiko iguhamagaza kandi irakubera umugisha. Kagame yo kabyara abagize nka gutya ati muturebera abantu
twafasha bafite ubu butaka tububakira amazu. Umugabo nteba baramutoranije, bamukubise inzu nziza y'ibyumba 4 na saro, bamukubitira aho ngaho ikigega, bamukubise ikiraro, bamushyiriyemo inka. Ariko mana, ishanyaraza akora ku gikuta, nawe ati mana wari warabivuze. Hayewe yari yarabitubwiye, hiyewe yari yarabitubwiye, hiyewe yari yarabitubwiye. Aleluya. Uyu munsi afite inka zigera kuri 4, yamaze no kuzitura. Kuri abavuga ngo azatanga, nta ufite ikindi amubaza. Kugenda akagura isambu y'ibihumbi 600, inka ze ziraho, arabona ifumbire ashyiramo, arahinga keza, ntiwamukwitira ibihumbi 100, yarahingiraga ibiceri 200 n'150. Imana ikora imirimo y'ibitangaza. Birashoboka ko nawe ubona nta hepfo nta na ruguru. Kagame naho yari amuzi, ariko Imana iragenda imubuza amahoro. Kagame aravuga ati ariko hari abaturage banjye bafite ubutaka babuze amazu. Haleluya. Amafaranga ko hari, ni mububakira amazu sha, mububakira amazu nta kibazo, mubahereze n'inka, u Rwanda rurategamaye nta kibazo. Nuko haleluya, kaba kanyuzeho. Reka nkubwire ngo nawe Imana igiye kuguhagurukiriza umukire mutaziranye, utakuzi, kandi akubera umugisha. Birashoboka ko nawe uyu munsi yaguhagurukiza Kagame. Ba Kagame ni benshi. Yampaye inka, hari igihe nawe uyu munsi wambera Kagame mu izina rya Yesu. Nose iyibutse uriya wibereye mu kibingo, iyo we nawe urabona Imana koko. Ariko mwagiye mwizera ariko hagira usimbuka dusomere Abagalatiya 3:26. Abagalatiya 3:26. Undi abaturebera Abaheburayo 11 umurongo wa mbere. Twumve iyi mirongo ubundi dusenge. Abagalatiya 3:26. Abaheburayo 11:1. Nimba atanga kuhagera ndahisomera. Wabonye kangahe? Abagalatiya 3:26. Soma mu izina rya Yesu. Abagalatiya ibice 3 umurongo wa 26 haravuze ngo mwese muri abana b'Imana, mwese muri abana b'Imana. Ntawe utagirirwa neza, ntawe utabona ubuntu bw'Imana, ntawe utabona kuva ku cyavu, ntawe utabona umugisha, ntawe utabona mariage, ntawe utabona akazi, ntawe utagera heza, ntawe utakwambuka ikirere. Haleluya. Komeza. mubiheshejwe no kwizera Kristo. Imana ibahumurize. Mubeshejweho no kwizera Kristo we yenyine gusa. Naho waba uva mu muryango w'igitangaza, naho waba uva mu muryango w'abakene abatindi babandi banyuma, uretse ko nta batindi tukigira, Imana yarakivivuye. Mwese abafite akazi, abadafite akazi, abayenda, abafunda, abanyonzo, abamotari n'abashoferi, n'abakora mu biro, n'abahinzi, n'abacuruzi, mwese. Haleluya. Mubeshejweho no kwizera amaraso yande ya Kristo gusa. Abaheburayo 11 umurongo wa mbere. Kwizera icyo ari cyo ni iby'igitekererezo by'abizera nyakuri. Kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi
niko kubihamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Imana itugirire neza cyane. Kwizera Yesu biraduhagije. Amaraso yakoze imirimo n'ibitangaza. Munyemere duhaguruke dushima Imana. Yesu wamennye amaraso, ayo maraso akaba igisubizo, ayo maraso akaba incungu. Mana turagushimye kubw'amaraso yawe, niyo yaduhaye kumenyana rwose, niyo yaduhaye kugushima, niyo yaduhaye aka gasura, niyo yaduhaye aka kazi, niyo yaduhaye irijwi, niyo yaduhaye ubuzima, niyo yaturinze kurwara, niyo yaturinze gereza, niyo yaturinze guseba, niyo yaturinze agasuzuguro. Amaraso yawe Yesu, amaraso yawe Jehova, turagushimye kubwo kuyiringira. Natwe tuzahora tuyizera ibihe byose, kuko kubwayo byaduhaye gutoranywa kuba iwacu, ariho tuzasangirira ibya Pasika n'abigishwa bose n'abizera bose. Mu izina ryawe urakoze. Amen, amen, amen. Imana ishimwe cyane, kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ndabashimiye mwese mwabanye natwe muri uyu mwanya. Ni ikigeragezo mumaranye iminsi, ni urugamba uri kurwana, mu rugo byanze, mu kazi byanze, urubyaro rwarabuze, urwaye igihe kirekire, wabaye iciro ry'imigani. Byashoboka, twese tubeshejweho no kwizera gusa. Haguruka wegere bugufi dusenge Imana. Imana irakora, Imana iratabara, Imana ibaha umugisha. Mwegere ahangaha kumukeka twinginge Imana. Ni Yesu wenyine ubasha kutubohora, ni Yesu wenyine ubasha kudukiza, ni Yesu wenyine ubasha kuturengera. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo dusenge Imana, ndagira ngo dusenge Imana, ndagira ngo dusenge Imana kuri uyu mwanya. Ndagira ngo dusenge Imana. Imana iri mu kazi. Haleluya. Imana iri mu kazi ko kuturengera, Imana iri mu kazi ko kutugirira neza, Imana iri mu kazi ko kudutabara, Imana iri mu kazi ko kutubohora. Haleluya. Imana iri mu kazi ko kudusubiza. Haleluya. Humura, komera, shikama. Yesu ashoboye byose, wowe mwizere gusa. Ijambo riratubwiye ngo tubeshwaho no kwizera amaraso yande ya Yesu Kristo. Mana niko nsengeye imitima iciye bugufi, nukuri barashaka kugirana ubumwe n'ubusabane nawe. Shikame, ubahereze umugisha rwose, ubahereze imbaraga rwose. Uvana ubugumba hagati muri bo, uvana indwara hagati muri bo, uvana intambara hagati muri bo. Ubegereze imigisha yawe, ubegereze amasezerano yawe, ubegereze ibisubizo byawe, ubahereze imigisha y'amajya n'amajya.